nibwo naje gusama indi ndansubira mu kazi ndangije konje de maternité ariko nsubirayo ntwite ntabizi ubwo nyine aba mama twakoranaga baramfelista nk'umuntu ugarutse mu kazi umuntu urangije konje ndaza nsubira mu kazi ariko nyuma y'amezi nk'abiri cyangwa atatu nibwo natangiye kumva ntameze neza ntangira no kugira ngo ane mu mutwe nkajya mvuga nta rwanze abana mbaze nabi bansigamo ibintu munda ko numvaga ndije n'ukuntu nkabona kandi ndi kugenda mbyibuhana none kandi igikomana naragihagaritse njya ku kazi saa kumi n'imwe za mu gitondo nabaga mvuye mu rugo nabyuka saa kumi kugira ngo negurire umwana musigire umukobwa ngende ngire ku kazi saa kumi n'ebyiri n'igice saa moya ntakererewe nakoraga kure navuga muri Gasabo nkajya gukora muri Nyarugenge kandi nkabona ndi kugenda ndushaho guhinduka ukundi aho kugira ngo urugendo runanure ndi kubyibuha mu nda ambuteyaje inda igeze mu mezi atatu n'igice bishyirane nibwo nagiye kwa muganga mbwira umugabo aramperekeza ndabikunda cyane n'ubwo ndwaye malariya aramperekeza nyine niko yamenyereje ndabishimira imana aramperekeza tujya kwa muganga tugezeyo ku bitaro nari nabyariyeho baransuzuma bamaze kunsuzuma barambwira bati ko tubona wagira ngo uratwite ndavuga ntago mbizi nyine mba numva mu nda ntameze neza barareba neza umujenekorogaramu ratoke ubu tuvugana uratwite kuko abarokore mwasaze ni gute wongeye gutwita uzi neza ko ababyeyi bazwe twakubwiye ko nibura kugira ngo uruguma rukire umugongo ukomere bisaba kuzamara imyaka itanu utongeye kubyara none wongeye gutwita aka kanya mu mezi atatu nta soni indigiza amezi atatu kandi umaze amezi atandatu ubyaye ndavuga okay nta kundi nyine nabigenza muganga aranserereza ambwira amagambo menshi akomeye apropoza no kuba iyo nda yavamo kuko ntazayibyara kubera ukuntu nabazwe ariko ndashima imana ko ifite umugambi mwiza ku buzima bwacu kugira ngo ubuzima bwacu bugende neza nuko imana yenterivona mu bikomeye no mu biteye ubwoba no mu bitunaniza no mu biturushya no mu bituremerera ni imana ibihagaze kugira ngo tubeho ubuzima bwiza bwuzuye kandi tugubwe neza byarangira iryo vuriro ndikatiye mvuga ko ntazongera kuryivurizaho biza kurangira ngiye kwivuriza ahandi inda barankurikirana ndongera guhera inda igize amezi ane naje kurwara uburwayi bukomeye nkajya nduka amaraso aciye mu kanwa no mu mazuru ntakomeretse nta kindi kibazo na kimwe nagize bikizana ndabyibuka bwa mbere bimfata byamfatiye ku kazi nagiye kumva numva mfashwe n'ikintu cy'isereri ndamanuka buhoro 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 ndicara maze kwicara mpita numva nzibiranyijwe n'umwuka w'amaraso numva amaraso aranyuze nk'uko ibintu byaba biri kuguhumurira mpita numva nta bwenge amaraso ahita atangira kuzamuka mu nda aca mu kanwa no mu mazuru menshi kandi biri grave njya kwa muganga bikomeye ngeze kwa muganga baramvura barabikaruma ndoroherwa ndataha ku kwezi bihita bitangira kujya biza buri kwezi guhera inda ifite amezi ane kugeza inda ifite amezi umunani nagiye mu bitaro gatanu ku mezi ane ku mezi itanu ku mezi itandatu ku mezi arindwi no ku mezi umunani buri kwezi najyaga mu bitaro nyine byarabaye ibintu bisanzwe bimenyerewe kandi nkarwara ya ndwara imwe bikamfata kimwe ntaguye nta gikomere mfite ntatsikiye inda kandi nyifite ndarwara ndabyibuka inshuro imwe imwe nagiye mu bitaro muri izo nshuro eshanu inshuro imwe iminsi mike namaragamo ni irindwi kandi inshuro imwe imwe serumu nke yabaniraga ni mirongo itandatu n'imwe byari bikomeye n'ubu inkovu ndacyazifite ku maboko ahangaha ugenda ubona utuntu tw'umukara ni izo nkovu z'amaserumu menshi natewe kuri iyo nda y'uwo mwana ndashima imana ko ari inyamaboko yandengeje ubwo burwayi bwari bukomeye kandi bwagombaga no kumviramo urupfu ariko imana igenda ibirusha amaboko ndabyibuka kwezi kwa munani ndi mu bitaro namazemo iminsi icyenda aho koroherwa nkarushaho kuremba hanyuma hari ku munsi wa cyenda ari nimugoroba kubera ibyo bitaro nabyo birwaragaho kenshi buri kwezi nyine gutyo inshuro zose nza bari baramaze kumenya no kumenyera kuko hari igihe ku mezi arindwi nigeze kuba ndi mu bitaro abarokore baransura ari benshi baraza barasenga bararirimba barahanura abarwayi bo muri sale yindi yabagamo abarwayi benshi barasakuza barambwira ngo turabasakuriza bashaka no kuduca amande kwa muganga ngo twasakurije abandi barwayi ariko imana iradufasha ntibaye duca biza kurangira rero abaganga bose bamenye kuri uwo munsi rero hashize iminsi icyenda ndi mu bitaro aho koroherwa nkarushaho kuremba noneho byagize nimugoroba abaganga bakoze amanywa batashye haje aba nijoro nagiye kumva numva nshikamiwe n'imbaraga nyinshi aho nari ndyamye numva ni nk'uko umuntu yagufata agahita akuterekaho nk'ikintu hejuru
numva ndi guhera umwuka numva ndi guta ubwenge numva sindi gutekereza ibitekerezo byagiye guhera kuri uwo munota hari nko mu masaha 12 za nimugoroba abaganga bizamu bamaze kuhagera ntangira kubyimba kuva ku birenge kugera ku mutwe byari bikomeye rwari urugamba rukomeye yari inzira y'umusaba bitoroshye ariko ndashima Imana hose yagiye ahagarara umurwaza yise yirukanka ahamagara dokiteri arambwira ati umurwayi wanjye ararembye kandi ndabona agiye gupfa nabyimbye kugeza ku rwego igitanda ntagikwirwaho kandi bije mu mwanya muto kandi ari ibintu bitunguranye utavuga ngo bitewe n'iki muganga yabanje akurikirana waruguru yari muri turu y'ijoro y'umugoroba nyine ngo arebe aba asimbuye kuntu bigiye bimeze amenye n'abarwayi kuntu ari buze kubakurikirana muri iryo joro angezeho yatinze kuza umurwaza arongera asubirayo aho agereyeho aje asanga ndarembye meze nabi nabyimbye none ururimi mu kanwa rwabyimbye ku buryo ntabasha kuvuga nakoreshaga amarenga narabyimbye guhera ku kirenge kugeza ku mutwe no mu kanwa n'ururimi rurabyimba muganga yambaza kumusubiza bikanga nkamwumva ariko natera ururimi ngo mvuge rukaba ruraremereye simbashe kuvuga ijambo ngo risohoke muganga abazanya akagare anshyizemo anjyanye muri ekografi anjije muri ekografi ansuzumye asanga ngo umwana ntawe ukiri mu nda ni umurambo wapfuye umaze iminsi ibiri upfuye waranaboze uburira mu nda noneho uwo murambo uko waboze uri kubyimbira mu nda hafi yo gushwanyuka bishikamira izindi nyama zose zo mu nda kugeza ubwo ngo izo nyama uko zishikamiwe niko nagombaga kubyimba nagombaga gupfa nturitse ndashima Yesu wandokoye mu buryo butangaje muganga yamaze kunshyira muri ekografi yarambwiraga simbasha kumusubiza ariko nkumva arambwira ati ndabona ikibazo gikomeye umwana yarapfuye yaranaboze nkajya mbihakana nyine nkakoresha amarenga ko kuvuga sinabishoboraga aba nkuyeho anshyize mu kagare anjyanye mu kindi cyumba n'ibitaro biri bye n'ekipe bifite ibyuma bihagije ibikoresho bihagije anjyana mu kindi cyumba naho aransuzuma asanga ikibazo ni nka cya kindi ekografi ya mbere yamubwiye ndongera ndabihakana ku buryo yanyuje muri ekografi eshatu mu byumba bitatu bitandukanye ekografi zose zitanga igisubizo kimeze nk'icyo ya mbere yatanze dokiteri ahita porogaramu operasiyo ariko tubu nta kindi twakora uyu murambo kuwubyara bisanzwe ntibikunda kubera waraboze tuguteye n'amasitozine n'amatobari ngo ubyare hagenda haza igice gice n'umwe wato umwanzuro wa nyuma ni ukukubaga tukagutandukanya n'umurambo uhumura uzabyara abandi bana uracyari muto muganga turaburana ariko biza kurangira ndushije amaboko kuko we ibyo yarebaga ni ibijyanye n'ibyo yize yari afite ubushobozi bwo kubimenya no kubyumva cyane kundusha baranyambitse banjyana muri chambre d'operation ahita ahamagara abagomba kumufasha utera ikinya n'umunasi wundi baza baje kunkorera bamaze kunkorera nta nibyo gusinyisha famiye bavuga bati ni nko kugutabara ni ukugusova kugira ngo bigire vuba ngeze ku gitanda dokiteri afata fisha yanjye kugira ngo yandike motifu ya operasiyo arabanza arareviza iby'umugenzi we amaze gusimbura yasize yanditse imana ihita ihahagarara imubuza kumbaga ngo yasomye ku ifishi wasimbuye asanga ngo ya ku ifishi yanjye uwo yasimbuye yanditseho ngo ofiramezi umurwayi ari koroherwa kandi ubwo urumva nimba umwana yarapfuye mu minsi ibiri kera yagombaga n'uwo yasimbuye kuba yasize abibonye umuganga ngo ahita afatwa n'ubwoba yabimbwiye nyuma afatwa n'ubwoba ngo aratekereza avuga ati uyu muntu nimubaga agapfa bazamundyoza bazambaza ni impamvu cyatumye mubaga kandi ubona asimbuye ku ifishi yanditseho ko umurwayi ari koroherwa ahita agira ubwoba bwo kumbaga arabisubika arambwira ati oke njye kugutera amakaruma atuma umurambo utagumya kukubyimbiramo hanyuma njye guhamagara bagenzi banjye bandi b'abajenekologe baraha b'aba sipesiyalisite baze bamfashe mu gitondo turagukora operasiyo turi benshi kugira ngo igende neza yanteye agashinge ansubiza mu kagare bansubiza mu buriri nyine muri chambre nari ndwariyemo birangiye nyine ahita akoringa bagenzi be mu gitondo saa 12 n'igice bose bari bahageze ninge bagombaga gukora operasiyo bwa mbere bahageze barabanza bakora inama abasobanurira ikibazo yasanze mfite baravuga batoke nimba ari umwanzuro ubwo nyine nimba ari ukumubaga katubanze tumusubize natwe muri ekografi tumekinge shuwa nimba kuko ibyo wabonye ari byo baramfite bansubiza mu kagare bansubiza muri ekografi umuryango wa mbere utanga cya gisubizo yababwiye umuryango wa kabiri utanga cya gisubizo umuryango wa gatatu utanga cya gisubizo ku buryo inshuro esheshatu zose yanyuze muri ekografi yemezaga ko ikibazo mfite ari uko umwana yapfuye apfira mu nda yanaboze ko kumubyara bidakunda ko bisaba ko bambaga kugira ngo bantandukanye n'umurambo
doktori nyine barabyibona barabyanzura barabyemeza ariko kandi koko nanjye nsubiye inyuma gato umwana nari maze iminsi ntamwumva undi umubyeyi atwite inda nkuru muri icyo kigero cy'amezi umunani inda urayumva umwana ashobora kuba ari muri ino side wamukoraho akagunga akajya muri iyi side cyangwa ukumva ari kwinyagambura arabuja cyane byari bimaze igihe rero bitambaho iminsi igera muri ibiri cyangwa itatu ntabwo nari nkimwumva ariko nkumva ubwo ndi kwa muganga uko biri kose habaye hari ikibazo kirimo nabo babibona banjyana ku iseta rero bamaze kunyuzamo gatatu muri ekogarafi na ka gatatu kwa nijoro ubwo nijoro esheshatu zanzura ekogarafi zitanga umwanzuro ko nta kindi gisubizo ari operasiyo banshyize mu kagare banjyana ku iseta ngerayo maze kugerayo abaganga bo barambara bose uko ari icyenda abanestesia babiri abanasi babiri nk'abafasha b'abaganga ndetse n'abaspesiyalisite bane yahamagaye nawe wa gatanu nari ndiho abaganga icyenda abaganga bose uko ari icyenda banzengurutse nagiye kumva neza barangije ikinya bagiteye cyafashe ko bane parisiyeri ni ikinya kinetirariza nyine kikwica igice cyo hepfo ariko hejuru ukagumya ugatekereza bisanzwe ubaye unareba wareba ubwantu ba ikinya kiba cyakoze ni uguhera aho bateye kumanura batangira operasiyo ariko mbere y'uko batangira bademara mashine bari wesitaye iminota igomba kumara operasiyo bagitangira bagiye gukora operasiyo nyine etape ya nyuma igezweho hari ukubaga nagiye kumva numva ijwi rimeze nka ryandi ryamvukishije kwa data bukwe rimbwira ngo nimbwire data bukwe ngo mwakutanga iki gihe ni ijwi ryiza rivuga neza ryakuvugisha ugiye gupfa ukumva ubayeho ryakuvugisha unaniwe ukumva urimo kuruhuka ni ijwi ntabona uko nsobanura abantu badukurikiye cyangwa baduteze amatwi ni ijwi ryiza haleluya ijwi ry'umwami Yesu ritandukanye n'andi majwi yose twumvise umwami Yesu yakuvugishije uhita wumva itandukaniro ry'abantu beza mwigeze kuvugana ukumva afite ukundi kuntu yihariye abatambutse abarenzeho mu mivugire mbese ni umwami haleluya Imana ishimwe ku bwa Kristo na nkiraho mpita numva iryo jwi rirampamagaye rimpamagara mu izina rirambwira ngo Stella senga shitani agiye kukwiba ribimbwira bwa mbere ndarininira bwa kabiri ndarininira bwa gatatu noneho urishyiramo igitsure kwa kundi uba ushobora kubwira umuntu noneho umeze nk'umukanga mpita ntera hejuru rya jwi twavuganiraga mu mutima ibyo twavuganaga twongorerana noneho turabisohora bijya hanze ndababwira numva nimunkozeho icyuma ntarasenga dogiteri aravuga ngo ntitukubaga utarasenga ndikiriza ngo yego ndashaka gusenga umunasi umwe muri baba nasi w'umusilamu kaseta avuga ngo ngaho ngo nuko abarokore basara ngo bagize turoma ananiwe kwakira ibintu byamubayeho ananiwe kwakira ukuntu agiye gutahana umurambo kandi n'iminsi amaze azana muri ibi bitaro yari azi ko azatahana umwana muzima ariko ngo bana ngo mureke dukore ibyo dukora vuba ataduturikiraho bakamutwishyuza ko imiti bari banteye nijoro ituma umurambo utagumya kubyimba yari imaze kuba expired yarangiye ku buryo bakagombye kuba bantera indi miti ariko bisanga si ngombwa ko bantera iyindi kandi ngiye gutandukanywa n'umurambo ku iseta hageze arangije kumbuza gusenga ntera hejuru ndavuga ngo oya nimundeke nsenge mpita mpindukira wa mudogiteri twararanye wabonye ikibazo bwa mbere wari warayizamu ndamubwira nata dogiteri wambabare ngasenga ko numva isengesho ngiye gusenga riraza kugushyigikira mu murimo utoroshye mugiye gukora ahita ambwira ngo oke ngo nimundekere umugore asenge akivuze ngo mundekere umugore asenge banza abana ndebye babona imana inyambitse ishusho nk'iy'umugore we bose bahita bavuga ngo wiwi ngo oke ngo nasenge ubwo naturikira aha ngaho bibazwe kuko n'ubundi niwe wararanye nawe twibwe amasaha yacu y'akazi n'ubundi watuzanye mbere y'igihe cyateganyijwe akimara kuvuga ngo nibandeke nsenge bose bahise babyemera nahamagaje imana gusenga ndashima imana igihe cyose tuyibwiriye irumva imana ntikangwa n'amasaha hari biro nyinshi wakomangaho wakomanga bakakubwira ngo twakire abantu isaha iyi n'iyi hari biro nyinshi z'abakomeye wakwinjiramo bakakubwira ngo nta randevu twari dufitanye ndashima kirisito ko adatanga randevu igihe cyose umuhamagariye arakumva igihe cyose umubwiriye arumva igihe cyose umushakiye aravelebo araboneka ndashima yesu nahamagaje imana gusenga umwanya mutoya cyane bwira Yesu ndagukeneye kandi aha hantu mbabariruze tubane nsenga isengesho ry'amasegonda make ridatinze ritarambiranye kuko urumva bari barimo kumbwira ngo iminota yagiye bamaze guporogarama iminota kuri mashine operasiyo igomba kumara iyo operasiyo irengeje iyo minota cya kinya baguteye kigushizemo bisaba ko bagutera ikindi ndashima Yesu wanshyigikiriye aho hantu rero namaze kuvuga ngo amen bahita batangira operasiyo
kubera minota yo kubagamo ngene nayisenzemo byabaye ngombwa ko bakora neza kandi vuba vuba nk'abantu benshi bagenda bahana ibitekerezo barabikora ariko ndashima Imana umugabo wanjye bari bamaze kumwohereza mu gakinjiro ka gisozi kujya kuzana isanduka ko umurambo wari waraboze ntabwo bari kuwushyira muri morgue kugira ngo bategereze ikindi gihe cyo gushyingura byari kuba biri kudutwara amafaranga yo gusabanzura ko turi buhite duhamagara inshuti n'abavandimwe bakadutabara hanyuma umugabo ajya kuzana agaserikeri rero kugira ngo dutabaze byose byamaze gutungana None mwami